Haleluya, mwami himbazwa. Mwaramutse niyo, shima Imana. Ukwezi kurashize. Uyu ni wa gatanu wanyu musoza ukwezi kwa munani 2024. Shima Imana, ukwezi kurarangiye. Shima Imana, garukana amashimwe. Icara usenge, gira ibyo ubwiye Imana ushima. Bariyo migisha yose Imana yaguhaye muri uku kwezi. Ongera urebe, Uwiteka yarahabaye. Ibuka uhereye ku itariki ya mbere, Imana yagize neza. Ibuka ibi biruhuko, Imana yagize neza. Ibuka mu buzima, Imana yagize neza. Ibuka ibyo Uwiteka akoze, ibuka ibyo mwavuganye, ibuka uko mwagendanye. Zibuke maze umushime. Uracyahumeka, mushimire. Uko biri kose mushimire. Ni umwami, aragukunda. Haleluya. Uri mwiza Mana, uri mwiza. Mina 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 mina. Yo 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 yo. Haleluya, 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 haleluya we. Haleluya, haleluya we. Ramya Imana. Haleluya. Uri mwiza Mana, uri mwiza, uri mwiza, uri mwiza, uri mwiza, uri mwiza Mana. Tubura uko tubivuga. Urakomeye Mana. Mana wadukuye kure. Uku kwezi wagendanye natwe. Uku kwezi wavuganye natwe. Uku kwezi ntacyo tugushinja, ntacyo tukugaya. Warahabaye, warahabaye gitare, warahabaye mu buzima bwacu, mu buzima bw'abamama warahabaye, mu buzima bw'abakobwa warahabaye, mu buzima bw'abakecuru warahabaye, mu buzima bwanjye Mana warahabaye Mana. Haleluya, haleluya, haleluya. Warahabaye, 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 warahabaye cyagihe. Warahabaye, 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 warahabaye cyagihe. Hayi warahabaye, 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 warahabaye cyagihe. Mana warahabaye ku kwezi, warahabaye mbura uko mbivuga. Warahabaye mu banjye, warahabaye mu muryango, warahabaye muri uyu murimo, warahabaye mwami mu ngendo, warahabaye gitare, warahabaye mwami mwiza we murinzi, urandinda ngotesha ingabo zawe. Warahabaye ugendana nanjye, warahabaye uramvugira, warahabaye uriyubahisha, warahabaye uraseruka. Ndagushimiye, kuramburiye amaboko iki gitondo, ndaguhimbaje Mana. Wahabaye, oh haleluya. Nyemerera ngushime. Ukwezi kurashize, uyu ni wa gatanu wa nyuma. Handi tuza tukagushima, tugatanga ubuhamya, tukavuga imirimo yawe, tukavuga gukora kwawe, kandi tukakwereka ni ukwezi kundi gutangiye. Nyemerere wumve gusenga. Igitondo himbazwa. Imbabazi zawe zigumye zomatane natwe. Ubuntu bwawe bugumye butugendeho. Bwuzure, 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 bwuzure. Buri saha y'uyu munsi yo matane n'amashimwe. Twibuke mu buzima bwacu muri uku kwezi ibyo wakoze. Twibuke aho wadukuye, twibuke aho tugejeje. Twibuke ingabo nyinshi watanze zigapfa ku bwacu, maze tugushimire, tukuramburire amaboko, dupfukame, dushyire amaboko yacu hejuru, duhagarare tuguhimbaze. Haleluya,
warahabaye Mana, warahabaye ku manywa, warahabaye muri uku kwezi, warahabaye nijoro, warahabaye ibihe byose Mwami, warahabaye. Shimwa, singizwa, icyubahiro kibi cyawe. Urakoze Kristo, izina ryawe nirihimbazwe. Haleluya, haleluya. Reka dusome Zaburi 145 umurongo wa mbere tugere kuri 5. Zaburi yishimwe ni ya Dawidi. Mana yanjye, Mwami wanjye, ndagushyira hejuru. Nzahimbaza izina ryawe iteka ryose. Nzajya nguhimbaza uko bukeye. Nzashima izina ryawe iteka ryose. Uwiteka arakomeye, n'uwo gushimwa cyane, gukomera kwe ntikurondoreka. Ab'igihe bazishimira ab'ikindi gihe, bazashimira ab'ikindi gihe imirimo yawe, bababwira iby'imbaraga wakoze. Nzavuga ubwiza bw'icyubahiro cyo gukomera kwawe n'imirimo itangaza wakoze. Amen. Nari ndiho mbabwira ku kwezi gushize, shima Imana. Reka uyu munsi dushima Imana. Ushima Imana ko ikubyukije, ushima Imana ko iguhaye umunsi, ushima Imana ibyo yakoze muri uku kwezi kwa munani, ushima Imana ko tukiriho. Dushima Imana muri iyi Zaburi. Bwira Imana ngo Mana, dore ngiyi Zaburi nziyemo nje kugushima. Ntagire icyo ubwira Imana kindi, shima. Ongera ubarure ushima Imana. Wibuka Imana yagendanye natwe, uko yakujyanye ikakugarura amahoro, aho yagiye ikurindira. Hari aho umuntu aba yapfuye, ariko Uwiteka yagiye akora ibikomeye. Uyu munsi turiho, impano ya mbere ni ukuba tugihumeka, tuba turi abakandida ku masezerano. Hanyuma dushimire Imana uko yabanye natwe, dushimire Yesu ko yagiye agendana natwe muri uku kwezi. Muri byose tumushime, dushime. Buri saha yose y'uyu munsi yandikweho amashimwe yacu, yandike ibyo turi gushimira Imana, yandike bya bindi biri bwina mu mutima, byuzuye by'amashimwe, birambuke bijya imbere y'Imana, bibera Imana yacu umubavu umuhumuriro. Ibyo Uwiteka aba yakoze ni byinshi. Nkunda kubwira abantu ngo Imana izanye CD cyangwa se igasubiza iyo filimi inyuma, ikakwereka ingabo yatanze zigapfa ku bwacu, ikakwereka ibyo yakoze ku bwacu kuba tukiriho. Ni ubuntu bukomeye. Satani aba yatumira runguri ko ntago yigeze akunda umuntu na rimwe bibaho, nta na rimwe. Ntazanamukunda kuko Yesu niwe wamaze kudukunda, aratwitangira, aradupfira, akora n'igihango natwe. Rero Yesu yamamare, Yesu ashyirwe hejuru. Zaburi bavuga ni ya Dawidi, ariko uyu munsi natwe ibi yacu. Uvuga amazina yawe, uvuge ngo Mana yanjye, Mwami wanjye, ndagushyira hejuru, nzahimbaza izina ryawe iteka. Ni ukuri, ibihimbano by'umwuka byuzure muri twe, indirimbo zihimbaza Imana zuzure muri twe, amagambo ahimbaza Imana yuzure muri twe. Tuyavuge, dushima Imana, duhimbaza Imana, turamya Imana yacu. Haleluya. Uko bukeye, uyu munsi dore burakeye, duhimbaza Imana, tuyishimire. Ukwezi kurashize, dushime Imana kuko Uwiteka ari ugushimwa cyane, gukomera kwe ntikurondoreka. Mana urakomeye ntirondoreka, kandi imirimo yawe ntituzayihisha abazadukomokaho. Abazaza tubabwira imirimo yawe, tubabwira ibyo wakoze, tubabwira aho tuvanye, tubabwira aho tugejeje, tubabwira aho duhagaritse. Iby'imbaraga wakoze ni byinshi Imana. Ababisha bacu baratumize bungura, ariko ukoresha imbaraga zawe. Hari aho wakoresheje itegeko, hari aho wirahiriye. Haleluya. Mu buzima bwacu Mwami, hari n'ibyo wakoze tutamenye. Ushimwe, ushyirwe hejuru. Nzavuga ubwiza bw'icyubahiro cyawe cyo gukomera kwawe Mana. Iki ni igihe cyo kuvuga icyubahiro cyawe, iki ni igihe cyo kuvuga icyubahiro cyawe Mana. Ngo nagiye mbona imbaraga zawe n'imirimo yawe itangaza. Haleluya. Mwami ashimwe, ushima Imana, ugende wibuka imirimo y'Imana. Iriho ni myinshi uko biri kose. Hari ibintu Uwiteka yakoze byonyine kuba tukibasha guhumeka. Umva, nta gitangaza kiruta icyo. Kristo yubahwe, Kristo yamamare. Haleluya, haleluya, haleluya. Mwami Yesu, ndagushimiye igitondo nk'iki Mwami, igitondo uduhaye, igitondo cy'umugisha, igitondo uduhaye kubaho, uduhaye ubuzima, utukongereye umunsi Mwami ku minsi yacu yo kubaho.
Mana ushimwe, Yesu ushimwe, Yesu wubahwe, Yesu wamamare, Yesu ushyirwe hejuru. Haleluya. Ganza, tegeka byose birakumvira. Uyu mwanya mwami, uyu mwanya wakire gushima. Abantu bose uko bagenda bagushima, amazumva iyi video abari buyumve. Mwami Yesu, uzajye wumva gusenga. Kuri uyu munsi wacu twatuyeho indirimbo z'amashimwe, zuzure muri twe, zikorere muri twe, turamye Imana, duhimbaza Imana, dushyira Imana hejuru. Ibyo yakoze ni iby'imbaraga mu buzima bwacu, kandi tuzabiceceka, tuzabyamamaza, tuvuga imirimo yawe wakoze mwami. Ndagushimiye Yesu, wakira amashimwe yanjye. Aho wanguye ni kure muri uku kwezi, wahagararanye nanjye, waramfashije. Ndagushima, wampaye imbaraga, warinze intambwe zanjye kugwa, warinze ubuzima bwanjye, warandinze biteye ubwoba, warandinze mu bikomeye n'ibyoroheje, warandinze ngenda, warandinze ngaruka, wahagararanye nanjye, wagiye uvugana nanjye, wagiye unyiyereka. Ndagushimiye ijambo ryawe ryo watwigishije, ndagushimiye ukuntu wagiye ukora mwami. Shimwa mbura uko mbivuga, uburinzi bwawe, imbabazi zawe, imigisha yawe yo mu gakiza yatugezeho. Turagushima Mana, turagushima. Izina ryawe rihabwa icyubahiro. Urakoze Papa, numva umunezero. Iyi zaburi yo kugushima yandikwe, tuko mwami tubonye tugushime, turi mu kazi tugushime, tugenda tugushime, tugende dushime. Uyu munsi wuzuremo amashimwe, tugushima, tuguhimbaza kuri Imana ikwiye gushimwa. Urakoze Yesu, usingizwa. Amen, amen. Shalom, shalom. Wibuke ugira bubyukije, usangize n'abandi, nabo bashima Imana, basenge umunsi mwiza. Mwari kumwe na Mama Ebenezer.